banyarwanda nk'abandi umurenge wasingira nk'abandi we turashima twabaye abanyarwanda nk'abandi mu karere ka Musanze nk'abandi we turashima twabaye abanyarwanda nk'abandi. Minsi ya Pariki y'Ibirunga mu Kagari ka Mugari, Umurenge wa Shingiro mu Karere ka Musanze, abagize koperative Tujijurane barimo kuririmba indirimbo ibatera imbaraga mu kazi, aho bazindukiye mu ibagara ry'umurima wa tungurusumu. Yego, twaryaga amasamba, yego, twaryaga inyama ubucyubura, none twabaye abanyarwanda nk'abandi we turashima. Umusaza Maseseko Charles wahoze ari umuhigi ubu akaba ari umuhinzi, avuga ko mu kazi ko guhiga uretse kugirana ibibazo n'abarinzi ba pariki habagaho no kwicwa n'inyamaswa babaga bahiga. Noneho ubwo ishyamba twaba turigiyemo bakatwirukankaho, ubwo na mu gihe cyo guhiga imbogo n'inzovu, ubwo hari bamwe bagiraga baba bazibukiye nabi bikaba yamuhitana. Mbona ndi kubonamo nkagenda ko kwambara iyo twasaruye, nkabonamo n'ibiro nka 20 byo kwifasisa mu rugo, ubwo nkaba ndi gusima yuko mbere y'ubutaha ubwo nzabona uruta rwa mwenda na bya biryo nabonaga, nkabona yuko nabwo nzaba ndi gutera imbere. Perezida wa koperative Tujijurane Mupenzi Jean Pierre ahereye ku gihingwa bafite mu murima ubu aricyo tungurusumu, arasobanura uko iyo bejeje umunyamuryango abona amafaranga. Urebye amafaranga turi gushoramo azazamuka kuko imbuto yo twarayihawe na company bita Imarube Group ifite uruganda ishaka kujaje tugurira umusaruro, ubwo tugirana nabo amasezerano ko twe nidusarura bazatugurira umusaruro bagakuramo amafaranga y'imbuto yabo. Nyuma y'ibyo rero turateganya ko kuko twebwe bitugendekeye neza dukurikije hariya twe tubaramo amafaranga atari munsi ya miliyoni n'igice, duhenzwe nangwa byaguye dufitemo nka miliyoni n'igice. Miliyoni n'igice rero tujishuramo nk'ibihumbi 700. Wenda natwe ni mu rugo rwe dushobora kuzareba ngo mbese buri munyamuryango twabaha wenda tukabona nka 300 tukayabagabanya kugira ngo buri muntu aje kwikenuza. Ibindi dushobora kuzashakamo imbuto yo kwasubiza kuko rero tuzahavana ibitunguru dushiremo ibirayi. Nubwo abagize koperative Tujijurane bavuga ko kwibamo bibafasha kudakomeza gusigara inyuma mu mateka, basanga bataragera ku rwego rw'abandi baturage, ariko bavuga ko bafite intego yo kubashyikira nk'uko nta muturano John abisobanura. Uriya abagiye duhinze nk'ibirayi ugasanga habuze nk'ifumbire ukabishyiramo kubera ubushobozi bukeya umuntu aba afite, nyine ugasanga bimwe birapfuye ntabwo bigenze neza, ugasanga na ya yandi wasizemo ararabuze kubera ingufu nkeya. Ntabwo twari twagera ku kigero ngica abandi, ariko natwe twumva ariyo tageti twabasha kuba twanageraho. Icyo mu kibura ni iki? Icyo tubura turacabura ingufu, ngo abura turacabura nk'abantu babatera nk'uko tubonye nk'abatera nk'uko babasha kuduhiza ingufu bakatwongera mu ingufu, urumva tageti iyo dushaka twayigeraho. Koperative Tujijurane igizwe n'abanyamuryango 36. Isambi ikoreraho ubuhinzi ifite ubuso bugera hafi ya gitari 2 yaguriwe n'umuryango utabara imbabare Croix Rouge. Jean Baptiste Micomyiza, Ijwi rya Amerika, i Kigali.